niyo dore impamvu utari ufite amahoro ntabwo wari wayagira ute wari wicaye mu mwijima. Haleluya. Uyu mwana uteye haleluya Imana yamwege mukuyeho urupfu kuko yarakoze agisida y'imodoka bari bamugonze agapfa. Impamvu ngo byuka ni kimwe ndabagirana kabiri umucyo wawe mwakire kuba mu mucyo w'Imana. Umucyo w'Imana ntabwo wari kunezerwa ukiri mu mwijima, ntabwo wari kugira inzu ukiri mu mwijima, ntabwo wakwambara neza ukiri mu mwijima. Umucyo iyo wahageze nyine utangira kwambara ntumenya aho bituruka, ariko nuko umucyo wamaze kuhagera. Iyo umucyo wahageze umugabo waza kuri ikigo agira igicucu atangira kuzata isheri ukavuga ati noneho habaye byagenze gute. Umucyo waje, umucyo waje ntabwo uri kubyumva agatabure haleluya. Iyo umucyo wahageze aho wakodeshaga bakwirukana mu mazu nawe utunga iyawe ukaba mu nzu yawe hafi aho bakureba bakavuga ngo uriya n'umwe twasohoraga mu mazu. Njye nakodeshaga amazu ya Nyabisi niwe yasohoramo uyu munsi mfite iyanjye ikibagabaho. Umucyo akira umucyo w'Imana, akira umucyo w'Uwiteka. Bwira umuntu wicaye ngo akira umucyo. Mu mwijima ntiwabona ibyo kurya, nakubona n'imbabazi z'Imana. Ibiryo byaza gute se? Ariko iyo umucyo waje. Haleluya. Nawe ujya kubona mu micaro urinjiye kawunga ikije ukanywa ibuzima. Se noneho tunateka ikiraro. Se duteka umuceri, duteka kawunga se. Duteka ibirayi se, duteka ifiriti se. Akora muri kubyumva gazamure haleluya. Iyo umucyo waje umukobwa kwa nyina runaka akora ubukwe atagira se, akora ubukwe atagira shinge, akora ubukwe atagira rugero. Haleluya. Iyo kubera ko umucyo waje. Haleluya. Byukura bagirana kuko umucyo waje. Mwakira umucyo w'Imana. Ntuzongere kurekura umucyo, ntuzongere kurekura umucyo. Uwo mucyo wugumemo. Uyu mucyo uvanye hano ukimara gufata umwanzuro wo kuvuga ngo ndabyutse ubugumemo. Mu mucyo uzakira amavuta, mu mucyo uzakira ubuhanuzi ntabwo twavutse duhanura. Mu mucyo uzakira Mwuka Wera, mu mucyo uzakira amayerekwa, mu mucyo uzakira imbaraga z'Imana, mu mucyo uzakira gukorera Imana bidasanzwe. Mu mucyo niwe Imana iza kurebera abantu igira abashumba, hajya kubashakira mu mwijima. Mu mucyo neza ikavuga ati musirikare wowe nubwo uraho uri gushaho mu mashyamba ugira ngo utariko vayo ye mu mucyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe. Komeza twumve. Tukurajyane ku mucyo wabuje komeza. Kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Ubwiza bw'Uwiteka ntabwo ari ubwiza bw'amavuta, ntabwo ari ubwiza bw'Uwiteka. Bwabo uzageze igikundiro cy'Imana kikakubaho neza neza umuntu akavuga ati reka bisuye umuntu. Yesu ashimwe. Haleluya. Ubwiza bw'Uwiteka. Tata hari uwarukere ubwiza bw'Uwiteka. Ntabwo kiganza ngo nakira ubwiza bw'Uwiteka. Haleluya. Haleluya. Ubwiza bw'Uwiteka nibwo buvamo amavuta, nibwo buvamo igikundiro. Abantu benshi babaroze ibyangiro tugabarakanga umusoro roza icyangiro, ariko ubwiza bw'Uwiteka buvamo igikundiro. Ubwiza bw'Uwiteka buvamo impano z'Imana, kubera ko ntabwo abantu utari ubwiza bw'Imana ntabwo baza mu gasengero. Reka
impamvu bazi impamvu yaje akaza agakubita mu birembo akavuga ngo ndasubira kureba umusirikare yaraza abandi bakozi b'Imana benshi ariko ubwiza bw'Uwiteka bukuri naramukuru yaravuga yirirwa sirikirira bakamuha kandi ndaguha byumvise uratashye uretse n'umunota umwe ndashoje muyimurize turasoje ndashoje rwose ngewe banze mwakira ibyanyu nikomeza kabiri dore umwijima uzatwikira isi umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Gatatu, amahanga azagana umucyo wawe. Ugiye kugira umucyo wahandi abandi baza kuwuvomaho. Ugiye kugira amafaranga ahandi abo waguzaga bagiye kuza kukuguza. Baguriza amafaranga kandi ari wowe wirirwa kuguza nabo bagiye kuza kukuguza wabona uri kubyuka habyaki. Umucyo wawe bazaza bawusanga. Imana igiye kukugira umukozi wayo ku buryo bazajya baza bagusanga. Haleluya. Imana igiye kukugira umucyo wayo ku buryo imiryango yo kwanza igiye kukugarukira. Badi guhanura mu ijambo buri wese akuremeye. Igiye kukugira umucyo ku buryo n'umuryango w'umugabo wo kwanza ugiye kukugarukira. Umugabo wawe baragutaye ahita akanguka ubona bagarutse araje ati mugore wanjye nagarutse mbabare abyutse aze yiruka. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Emerera Imana ukomeze ukorera Imana kubera ko aho watawe Imana igutora kugera kandi Imana yo mu ijuru igushyizeho igikombe kandi Imana yo mu ijuru ikuyinyatse n'ibyo biganza byawe ibyerageje gukora ariko biranga siko bimeze ariko Imana ije gukuraho inyatsi ukore byemere kubera ko umucyo w'Uwiteka wakugezeho. Haleluya. Reka dusenge amasaha yanjye mbere kuzaza ku wa gatandatu. Ku wa gatandatu kuko amayereko umuntu afite ari menshi ariko ku wa gatandatu muzaza mutangira ryari ni nabwo haba umwanya uhagije. Ku wa gatandatu muzaza turashaka ko Imana iduhindura mu mutima no ku mubiri. Turashaka ko amateka yacu mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri ahinduka. Urakumvise mukama? Mu buryo bw'umwuka impindurira amateka, mu buryo bw'umubiri impindurira amateka. Kuko igeze kuyahindura mu mwuka gusa ikayamindurira mu mwuka gusa nkagira impano zo gusengera abantu nkaba umushumba ariko nkajya ngenda nambaye umusazi ugiye kubwiriza abantu hari abari kujya bavuga bati shamungu iyo bayaje gusaba inzara yamwishe yahindure mu mwuka no mu mubiri. Ako kantu wakumvise? Yahindure mu mwuka no mu mubiri. Ubundi yahindure no mu mubiri mu mwuka no mu mubiri uragenda bikivugira ntabwo ari kuvuga ngo Imana yahindura amateka kuko ugitambuka wambaye supereta kandi wanambaraga musazi kameme bahita babona ko hari cyahindutse si byose bacyumva gutuye ikibagaragara kodeshaga Nyabisindo kameme bumva ko hari cyahindutse si byo nata bakikubona ejo barambonaga ngana n'uyu uyu munsi bakambona ngana gutya bahita babona ko hari cyahindutse nta nubwo nakirwa mvuga kabura nakirwa mvuga. Rero tugiye gusengera abantu b'Imana ibahindura amateka mu mwuka no mu mubiri. Isigaye mu mwuka kuko nirakomeye. Wabyumvishe umwuka iguhindure kuko hari abantu benshi kubonamo hano mukora icyaha ari mutari atari uko mu gikunzi ugashiduka wakiguyemo ugashiduka uri mu kigare. Niyo mpamvu tugiye gusenga ngo yahindure ihindure mu mwuka no mu mubiri. Umuntu ushaka ko Imana imuhindura amateka nahagarare nakira umushumba wahagaze amfashe dusengera abantu bakoze b'Imana munsi ihindura amateka mu mwuka no mu mubiri. Nashoje urakoze Uwiteka Mana yacu ndagushimye ndaguhimbaje Data wa twese mwiza dufashe kubyuka
nitumara kubyuka turabagirana nyemerera byemere uyu munsi nyemerera byemere uyu munsi abafite haleluya abafite abagabo babataye bakaryama ku ndaya umweye mwuka w'Imana nohereza y'Imana ngo ibabyutse nohereza y'ubutware ngo babyutse haleluya haleluya bakimara kubyuka mbere umutima mwiza abagore babo ngo babakire ntibabaze ngo nuko babyuta ahandi ahubwo abantu bawe babyuke nibamara kubyuka barabagirana izina rya Yesu reka tubyuke mutubaye tubyuke mu buraya tubyuke mu burozi tubyuke haleluya mwirari tubyuke aho twaryamye hose wohereza umwuka wawe birebwe mwari yava kuko aryamye mu kibaya bimenyekane uyu munsi umucyo wawe turasira tumara ko turasira umucyo w'amahoro umucyo w'ibyishimo umucyo w'umunezero kandi guhera uyu mwanya umucyo w'amafaranga yemerera Uwiteka akazi urakoze guhindura byose aho jyana n'abagiye sigarana n'abasigaye kandi tukavugurisha ku bantu bawe bose bari bari aha ngaha cyane cyane abashumba batubwirije ni ukuri uzabatera umutima kugaruka urinde buri umwe wese ibiganza ibirenge bye bakandagire aho kuba ikirenge kugira ngo bazagaruke bari amahoro bisabye n'ize mu izina rya Yesu. wowe namba gusa wireba kugira umaze umuntu wese agira samediye Yesu ashimwe haleluya umuntu wese agira samediye umuntu wese aba afite icyo gihe ariko izagusanga mu mwanya cyakubwira umwanya bakubwiye we nawumvise avuga ibintu byinshi ntubisobanukirwa ariko mu mwanya ntabwo ujya kure y'uwambanjirije mu mwanya ho haleluya amen haleluya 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 kuva mu mwanya urimo niba wanimutse kuko hasigaye ibintu byinshi byo kwimuka bagasenya ahantu ukimukira hanze byigukura mu mwanya nawe wari mutse usigaye binaho nawe naragushumbye sinagushumbye ntabwo nabona umuntu nashumbyeho ngo muyoboye kuko bagagaye benshi haleluya amen haleluya aho nubwo bakwimura bakakugenda ukajya hehe ariko guma imbere y'Imana byigukura mu mwanya noneho uyu we yanyishe Yesu aratwimura ariko twebwe tukamusiga aha hantu twimukane nawe mujya mwimukana nawe sibyo wavuye i Remera uyu munsi uri Kinyinya ube waravanye nawe Remera warazanye nawe Kinyinya ube waravanye nawe Kibagabaga iyo ngiyo warazanye nawe Kinyinya Yesu nashimwe amen haleluya amen haleluya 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 ndashaka kubona umuntu wese azamura amaboko haleluya Imana ishimwe haleluya amarira azashira bana b'Imana mwe Yesu dukorera
Amarira zashe wamubwira umuntu wicanye ngo amarira zashe Yesu mukore azakunyuza ahatambuka komeza umukore azagucisha ahatambuka komeza umukore azakumara agahinda komeza umukore azakumara ibibazo komeza umukore amina haleluya Some ijambo muri Yesaya igice cya 60 abari hano haleluya abari kumva Imana haleluya murongo wa mbere Yesaya 60 murongo wa mbere agira umufasha gusoma umutwe w'ijambo uravuga ngo umukiza w'abanyamahanga azaturuka i Siyoni. Byuka urabegerane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugera bukazakugaragaraho. Gatatu, amahanga azagana umucyo wawe, n'ababi bazagusanga ubyukanye urabagirana. Kane, ubura amaso yawe uraranganye, urebe hose baraterana baza bagusanga, baje aho uri, abahungu bawe bazaza baturuka kure, n'abakobwa bawe bazaza bahagatiwe. Gatanu, niho uzareba ugacya. Amina. Umutima wawe uzikanga hanyuma waguke, kuko ubwinshi bw'ibuturutse mu nyanja buzakwegurirwa, n'iby'ubutunzi bw'amahanga bizaza aho uri. Gatandatu, kiraho gatanu yawe ashaka nakira ijambo ry'Imana. haleluya. Turacyakomezanyije. Yesu nashimwe. Haleluya. Amen. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amina. Haleluya. Amen. Tugendane iryo jambo. Umukiza w'abanyamahanga azaturuka i Siyoni. Byuka urabagirane. Byuka urabagirane. Reka banza mvuga ijambo kubyuka. Abantu benshi baraguye. Abantu baraguye. Kabanza ninda ahantu. Abashumba baraguye. Abaririmbyi baraguye. Abavugabutumwa baraguye. Abahanuzi baraguye. Mana irababaye muri ibi bihe. Kuko abantu baraguye, barashayishije, bagiye mu byaha, aho Covid yabereye abantu benshi barabigize urwitwazo baragwa.
ariko bwira umuntu ucanye ngo byuka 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 zwanima edrayi byuka va muri ibyo byaha byuka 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 va muri ibyo utabipfiramo ntabwo uzi umunsi uzapfira ariko va muri ibyo utabigwamo warakoreye Imana byuka byuka urabakira byuka ntabwo uzajya kurabagiranira mu kabari ntabwo uzajya kurabagirana wirirwa uhinduranya abagabo Imana ikeneye ko tubyuka byuka uve no mu ntege nkereka wikwitwaza ngo ngese ko ntasambanye ntanyweye inzoga ariko urwaye mu ntege nke ubusuka iyo wasengaga niyo ugisenga iminsi wiyiriza uracyayiyiriza abantu bafasha uracyabafasha abo wagaburira uracyabagaburira abo wambika uracyabambika inzara yarateye warabitanze Imana ipima ibindi inzara yarateye ni ekonomi ni ibiki bimwe yahoze avuga bwa bwenge bw'isi nyine ntabwo bandi kuvuga ngo byuka uko waba waraguye mu byaha by'ubusambanyi n'izo ntege nkeya waguyemo zibyuke n'urukundo wagiraga ntukirugira byuka wongere ugire urukundo ariko ngogera nibura warasuranaga niyo wabaga udafite n'amafaranga cyangwa n'icyo waravugaga ati ariko mwene data amaze kabiri ntamubona bitegereka mfate ibi birenge byanjye abantu basigaye baraguze n'ibirenge kweli fate ibi birenge ngende njye kureba amakuru ya runaka simuheruka kumubona Imana igihe umugisha abantu bakurikirana abandi nibura abona maze kavuze umeze ute nubwo yaguhamagara umeze ute burayi ute bimeze gute nibura hari igihe asanga unafite ibibazo ukamubwira tereka gute nyine impamvu uteruka kumbona byagenze gutya bigenda nibura yakubwiye araruhuka no kutagira icyo umuha ahita yumva muri baruhutse kuko abonye hari uko byari bitari bimugora ariko ntabwo bikubwira urajya kubibwira runaka ariko wari uzi makuru rero wamenye runaka uko byamugendekeye kagira inkuru rero nawe basigaye ngo na mvirope yo kwitwaramo kagira inkuru na mvirope yo kwitwaramo rero para yakurukiye ibye nawe ugiye kubishyira hanze Imana tubabarire mureke tubanze twumve ko imitima yacu yongeye kwegerana n'Imana cyane nkuko bivuze twumve ko Yesu yongeye gutura muri twe cyane ndababwira nibwira ni twese ariko twisubireho dufate icyemezo Yesu ashimwe haleluya tuvuga noneho nanjye ndumva ngiye kubyuka twatangiye umwaka turacyari mu mezi yo hasi uriya mwaka warangiye waraguye ariko muri uyu mwaka byuka urabyumvise ndavuze ngo ugire gute muri uyu mwaka byuka muri uyu mwaka nyine hari n'ibyabagushije n'ibyo ariko Imana nta nzitwaza imbere y'Imana Imana se urabona byagenze gutya parapara ntabwo itwaza icyo Imana ishaka ni ukubyuka Yesu nashimwe haleluya amen haleluya sinjye mu nzitwaza ngo Mana insengero barazifunze n'amasaha asigaye yarabuze twarayabuze kandi ngeze kwa musirikare nkareba ibyo yakoze mbibonye ngeze iwanjye ndakodesha kuki se jyewe nakora nk'ibi yakoze ngo negereje ibisare
ngo bye bitabashwa ibikize. Ubu ntabwo yavuze Imana, natwe ntituze tukavuga Imana. Isari by'ibikibyo ninde watuzi base bitsindagiye ibyo bashaka ariko umuntu yagiye kuva mu mwanya we. Ntabwo muri gufasha. Iyi niyo fondasiyo turi kububakira. Iri jambo uyu yavuze ibindi kuvuga niyo fondasiyo turi kubakira yo kubona ibitangaza ushaka. Mubeshya se? Iyi niyo fondasiyo yo kubona ayo mazu meza ushaka. Niyo fondasiyo kugira ngo ugire urugo rwiza. Niyo fondasiyo. Uraryamye gusa unavuganye n'Imana, amasezerano arabagarirwa. Uyaryamisha. Ubu nanjye umeze nyame mwana wambwiye igisengero kinini uzampa umeze ngitegereze kandi ndyamye. Ntari no gufata n'umunsi umwe ngo mpamagara abantu nibwo twegeranye. Sizo nama zo najugunye imyaka ingahe urumva zo ntazazibaza. Nzazisangira he se zo? Nzazikura he? Zahuye n'ibiruhu. Kuko umushumba yaziteye umugongo. Ariko turi kuri sije bwa mubyuka. Sikara aranyigishije ibintu yakoze n'ibintu bito kabisa. Nafata ati nko kugira ngo nyine nicare kandi narahamagara. Guma mu muhamagara kandi bari kumwumvira. Iki kintu wakoze Imana igiye kuzakwagurira muri uyu mujyi wa Kigali. Abantu bose bazamenya ngo umusirikare Imana yaramwaguye. Haleluya. Ibi ni kuvuga bikorwa n'imiye. Ntabwo ni kubivugisha amarangamutima yanjye Chantal yuko tuziranye oya. Imana igiye kukwagura. Mbonye Imana igiye kuguha urusengero rwiza. Tukanuye amaso twebwe tuzitegereje turyamye dusinziriye turi mu mandazi. Ariko Imana kubw'iki kintu wakoze ugafata isanduku y'Imana ukayitereka iwawe ukemera. Mbese uyu mwanya niba ufite umwana ntabwo yaryama agasinzira. Turi kuvugira muri ibi bintu urumva yaryama agasinzira. Siba kubivugira amasaha ntihavamo minerivare y'umwana. Ariko Imana yo mu ijuru igiye kukugira ukomeye. Igiye kukugira ukomeye. Wakoreye isi ntiwayikomereramo cyane ariko yo yiranguye kugira ukomeye. Uburyo wakoreye isi wakabaye warakomeye cyane ariko isi ntiyari gukomesha ariko Kristo agiye kugukomeza. Si yanyurije indege ariko ntiyamenya. Agiye kukugira ukomeye. Imana igiye kandi uretse n'urusengero nawe hano Imana izahakumva. Ubuhanuzi inzu yawe irahari ni kubona inzu yawe nziza. Imana igiye kugutuzamo kandi Imana yo mu ijuru mbere y'iyo nzu habanje imodoka. Kandi igiye gushyira ikintu muri wowe nakwita isanamitima. Ugiye kujya usana imitima yasenye. Ugiye gusana imitima ya benshi kuko Imana igushyizemo iyo mpano. Ugiye kujya umuntu wese uzajya ukugana nubwo yaba arashwaye ndetse yabaye umurere uzajya usana umutima wongera ube muzima. Haleluya. Ikintu kivuga ngo byuka. Urumva ntabwo Imana yavuze ngo urabagirane. Yavuze ngo byuka. Nicyo cya kintu kivuga ngo ufite ikigomerewe. Ntabwo yahise ivuga ngo urabagirane. Wabyumvise? Ako kanwa utaza kwera. No ntabwo ari kuza ngo urabagirane no. Wowe baza byuke. Hari icyo ubanza gukora ku Mana. Buri gihe cyose hari icyo ubanza ariko mwakomeye Imana mashyira bamutera. Ntabwo yagusabwa Mana ngwino ngo kujya wowe hari ibyo uri gusabwa gukorera Imana kugira ngo ubone nayo kurabagiranishe urabagirane kuko hari ibyo wakoze. Yesu nashimwe. Amen. Yavuze ngo byuka numara
mbere ni iki wabanje kurabagira ibindi byose byaje ibyo gutunga iby'ingamiya ibyo gutunga byaje ariko nyuma y'iki no kubyuka igakora ariko bisabye bene banza ubyuke haleluya banza ubyuke uve mu ntege nke ugira gute kugira ngo urabagirane banza ubyuke Yesu ashimwe haleluya banza ubyuke urure amajoro w'inginga Imana usenga Imana ugira urukundo mu nzu y'Imana ntabwo gukorera Imana bisaba kuba ufite amafaranga menshi cyangwa ushobora kuba udafite na make ukazindukira ukahaguruka ukahanyanyagiza utuzi twaza kubyina ifumbire ntitumuke shaka nabwo wabyutse ntakire kubyuka ntabwo byumvise bazabona haleluya ntabwo byumvise bazabona haleluya kandi babyumvise haleluya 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 ntabwo byumvise cyane bazabona haleluya mwakire kubyuka Yesu ashimwe njye nta n'ibibazo by'inkweto bafite kuko twazambitswe na Yesu aho yabakuye umuraza ugiriye impuhwe ubu yarazi twambitse arambaye inkweto 30 dore ngiriya ndajya kwirirwa ntabwo rero ibyo mbere kuko ugeze ibirenge nta bintu byinshi kuko Yesu yadukuye ku birenge adukura kuri bodaboda atwambika inkweto atwambika tumaberwa dore iki gitenge yambaye ni superi ntabwo atazi ni superi wabonye wowe urabizi ni superi wagize tata mu gihe naburaga nakahanya bakitaga yaranakibagiwe ntabwo nakizi ariko wahereje Yesu icyo rero baraza haleluya kandi iki ni gishyashya murabona iki ni cyo kuri Polane iki nakidodesheje kuri Polane mu basenegare i Nyamirambo kandi bituma tubivugira kwirata tuba tugira ngo tukwereke ko nta itakurumba nta kindi bagira ngo mubwire ko nta itakurumba njyewe kodesheje amazu ya Nyabisindu ngajya nyasorwamo nabuze yo kwishyura shata bini fonda irata ndabeshya njye nabakwego umuntu ko abantu umuntu iruzi byo ndikuvuga iranezeza kuko abantu benshi bagenda babeshya ubuhamya barabubeshya kagenda besha kugira ngo nyine aryoshye ni montage no mubye Imana asigashyiramo montage ariko nyashima Imana narabimubwira bwa sinzahata umuntu Yesu ashimwe amen haleluya amen ariko buri gitenge nayo nari kubona nahoraga nambaye utujipo mwana nkajya gusenga nambaye akajipo nkagafura nkongera nkakasubiramo ejo hari igitenge se niko yakure none n'icyo Chantal wambaye spray wagize amashuri yose narangije na primaire kaza kugira ngo na amashuri bize nugira kaje sinigeze haleluya ntabwo ari imiryango cyane ko yo yari yarajyanye kubera Imana gusa haleluya
haleluya. Umwikiririza arabyumvishe arabyakiriye buriya hari ibyibirwe muri hari abantu bumva aka kanya mbere ya byose bafashe umwanzuro wo kubyuka ukavuga uti noneho nkimara kumvira ijambo nkamenya ko ntazarabagirana ntarabyuka nubwo waba urwaye umurara mu byuka nkamenya ko ntazigera ndabagirana ntarabyuka. Niba ari umuntu wumva afashe umwanzuro wo kubyuka nahaguke tubanza tumusengere. nubwo waba uri umurara mu uri gukira Jésus côté faudrait les faire. Pas là la bonne charge. Tubanze dusengere mu Imana babyuke. Mwese bitangaza birwa bazabikura he baryamye. Bitangaza azabikura aryamye. niba uri mu ntacyo byabama n'abakibyawe Ni kwa kundi nyine kuko tubyuke haleluya. Hallelujah. Amina hallelujah. Zamura ibiganza byawe ingingo Imana ibwira ngo nanjye nkeneye kubyuka. uyibwire ko ukeneye kubyuka. Byakuryamishije uzi ibyo waryamyeho urabizi. senga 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 senga. Reka saba abakozi b'Imana basenge. haleluya haleluya. data wa twese uri mu ijuru uri Imana nzima uzi ibyaturyamishije uri Imana yacu urabisobanukiwe Yesu Kristo mbere tutarabivuga uruta abantu bawe ubizi uruta cy'ubuzi uruta cy'amaraya uruta haleluya. kavukira izina Yesu imibereho yawe sangari y'amagufa ibyabo byabishije wizi uyashyira mu buzima yashyira mu mwana wawe yaremeye imiti kugira ngo uze ubutabare kugira ngo uze ubyutse kugira ngo izina rya Yesu ukubakira kwacu rero kugira ngo uzitabara rero kugira ngo usoza hasi ahubwo rero twese uri mu ijuru niba n'agateka kuri wowe usanga amakuru yowe n'abatanga kubayobora wowe buri wese tugira imbabazi data rero amaraso y'impuhwe ujya mu bikari byacu ujya mu isi yacu ujya mu mitima yacu ujya mu bwenge bwacu ujya mu bugingo bwacu tubyutse nyakubahwa hanyuma dukora imirimo yawe hanyuma tubyuke mu bitekerezo ubwenge bwacu buvuguze tujye kubyuka icyarimbo urakoze na nyir'icyubahiro reka nawe yuko ushaka mana ye kuko umwanzi ashaka kibero n'icyawe nyagasani mu isi no mu ijuru ubwa Yesu Kristo mukiza watumiriye amaraso ku musaraba amena amena amen. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Haleluya haleluya. Ubutayu buzarangira buzarangira igihe cyo gutora amano kizarangira zinjira muri Kanani yanjye izenduke zogera ku cyo yavuze zogera naho yambwiye Imana atari umuntu iyo evose miraba yategeka biragobera ifite ijambo ryanyuma kuri jye bwira mwicaranye ugifata umwanzuro wo kubyuka ubutayu waba urimo bugiye kurangira. Uyu munsi nawe ugifata umwanzuro wo kubyuka. Iyo wicaye
Satani arahaguruka. Umushumbi yasengerwa kwiga amagambo akomeye nkunda cyane. Haleluya, haleluya. Uyu mushumba ahagaze intama zigira guteza iricara. Uyu mushumba yicaye ziraryama. Uyu mushumba aryamye, haleluya, zirasinzira. Iyo asinziriye zira akira. Haleluya. Abumva Imana, haleluya. Nawe Imana igiye kugukura mu butayu wahuye. Haleluya, haleluya. Nta kindi gituma Imana iyo wafashe umwanzuro abantu ndabyutse ndakwemerera igiye kugukorera ikugeza aho utari kuzigeza, ikwicazanya n'abakomeye ariko haleluya, amen, haleluya. Nabonye Imana ijya inyuriza indege jewe nta mashuri nta mafaranga. Mbere ya Covid nagendaga mu ndege kuko umuntu agenda muri pasiteri nayivagamo nyisubiramo. Imana ajyaga ibimbwira ngo atari ko n'abarokore nabo harigerera abaruzi mbangira baba bagira ngo wenda twumve ko nkumva bitabyaca ese nabagiye kureba iki, ariko ni Isiraheli nagiye kubera iki Imana wayibereye icyubahiro. Haleluya, amina, haleluya. Byuka urabagirana. Rero ukimara kubyuka ugiye kurabagirana. Iki Imana igikora ku muntu wabyutse imuha ubwiza. Amina. Imuha ubwiza bajya bakureba ni ukuri kose. Nubwo waba wisiga ikingange rwose niwambaza ngo nisiga aya mafuta n'igikotori cyangwa ufite, ariko iki Imana ikore y'umugi iguha ubwiza. Bwa bundi abandi bashakishije mu mavuta bakabubura wowe birabugukubita. Haleluya. Ukagira gutari karabagirana. Byo kurabagirane. Ukimara kubyuka ugiye kurabagirana. None ubwo nyuma yo kurabagirana harakurikiraho umucyo. Ngo kuko umucyo wawe ushe. Umucyo. Aho umucyo